Ntacyo shinza ala cyaciye subizi ni rimwe nkavunira mwifu tekare ehe bikaze kandi werekana bibira nge bisiki ubundi wowe hari umunsi umwe uzisanga ikisi singaho nibere hapi mwana no wendo ntabwo bize umuntu akoresha kata bakintu we ntabwo bize gute so uhana ndu mwana ngiye nayo ibintu mana urumbwira imigani urumbwira ntabwo numvise tubaza ariko nk'umunsi nk'umunsi noneho hano haje k'umukobwa avuga ko wamuteye inda sha ariko nuko bitanaho ariko nyine sha ntabwo umumere namukira ariko ntabwo byaba mana bize se nanjye mba ndi rasta mani mva ntabwo nanjye mani mfite ukuntu ngo aramanje Muri urugo wigize ikintu mbona nta gahunda umuntu akubwira ikintu kandi ukicisha hari ese umunsi eda azaba adahari bizagenda bite cyangwa mi ariko njye nawe ibyo wigira byose ndaje nkwere ko ndiye muri urugo Thank you.
Lisa, Lisa, ina hora mubwire tube tuganira. Lisa, umeze ute? Umeze neza. Umeze neza? Tura hano tube tuganira. Lisa, amakuru yo ku ishuri? Amakuru ni meza ku ishuri biragenda. Biracamo? Asomo uri kuyakora neza nta kibazo? Ndagerageza. Avuze ko se amasaha yageze bagategereza yuko derigiteri aza kubishyura nge nagiye umve nawe noneho none ikintu cyaje kuba derigiteri wacu nta mafaranga yari afite si ikintu cyabaye yagiye yungurira umwarimu wari ari kutwigisha arambwira ngo ngo tica ngo wangurije ngo ibihumbi bibiri ari muri karasi turi muri karasi abanyeshuri twese dusekera ari cyo kantu karansekeye ahita mu buryo bwawe rero tujya hanze none tujya hanze noneho ngo nkubwire ngo wewe kuriza ibihumbi bine ibihumbi bine byose by'abakozi bari bahingishije abakozi bari baje guhembesha ari gihe wabazanye noneho ikintu cyabaye barankubise Wazi ndao kubise ni direkiteri ni mama ninde. Direkiteri abakozi bamaze kugenda. Ashyira hasi arankubita byahatari. Ndetse ntabwo yagutumye ababyeyi. Impamvu ni ukubera nyine nari namusuzuguye. Urumva? None rero Lisa, mushiki wanjye, wowe mutoya dufite. Nubwo ababyeyi bacu badahari, wowe ntuzakora amakosa nk'ayo ngayo. Kugira ngo ababyeyi nibagaruka arasanga bari bitwaye neza si byo nzakugurira n'akantu nzakugurira n'akantu bisaba sawa urabinyemereye umaze kunyihorera mana kwihorera se mushiki wawe se mu byo yaranyweye ejo bundi anike se anike nyine ni kuri yari mbese wabonaga uburyo uretse ko nashize iyo mvuga atari kunceka nk'urushya nyine iyo ubanye n'umuntu ukuriya nawe nyine umutwaza agake uri kumva umutwara nk'uko nyine ashaka remera nyine akagukora ibyo ashaka nyine ariko nta n'ikintu warenzaho n'umwana wandi wanyokoje si byo kandi uwo umwana nta kabazi ahagaze ubuzima ni umwana iwawe mbega ngo ni umukene umwana iwawe ariko si ubizi se cyangwa urabizi abantu bo mu cyaro ni bo muba muzi imigani nawe uzi imigani none se cake mimi nyine urumvise ko agiye kujya kwiga hanze se Mimi. Iyo bakuvuze nabagerageza kukuvugira waba uri mu makosa arakuvugira ukumva ubundi ndashaka kumenya ukunda mimi
wowe na Mimi urakundana.